wo kurikira ibiganiro by'ubukungu talks. Uyu munsi hari ikintu nifuje ko tuganiraho. Ejo twagerageje kuganira ku mpamvu mugomba kujya mwumva abantu bafite iyo mishinga mito, abantu bafite utwo tu business duto baza babagana kugira ngo mutangire mukoreshe serivisi zabo. Murabizi ibibazo by'amaofisi rimwe na rimwe abahenze, amazu yo gukoreramo abahenze. Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma no kugira ngo umuntu aba afite business, imwe muri business zirenga 80,000 ziri mu gihugu, ngo ugende umenye n'ahantu akorera, kenshi biba ari ikibazo. Rimwe na rimwe twese turwanira ahantu hagaragara kugira ngo nitunashyiraho ibirango bya business zacu abantu babone ahantu ziri. Ubwo rero kubera ukuntu bigoye probability yo kugira ngo umenye umuntu ahari mu bantu benshi bahari, ni ukuvuga ngo biragoye yuko wahamenya. Niyo mpamvu abamamaza bunguka kubera ko bafata audience y'abantu runaka cyangwa se abantu bafite babakurikirana umunsi ku munsi, hanyuma bakavuga bati tubashije kubishyira ahangaha nibura aba bantu bahita babimenya bakanamenya n'aho ukorera, ariko bizana n'igiciro cyo kwishyura. Rero tubona yuko buri muntu wese atari we ufite ubushobozi bwo kuba yabona ayo mafaranga ajyanye kugira ngo ajye kwamamaza, hanyuma abantu baze bamugane bamenye ibyo akora. Ndashimira abagerageje kubiganira bakagera n'ampa n'ibitekerezo byabo, narabibonye kubera ko tuba twashyizeho comment section. Iyo umuntu yanditse ndabibona, hari abo twaganiriye ku mbuga nkoranyambaga nagerageje gusharingaho. Hari ikintu kimwe rero cyakuruye amaso yanjye nanone tugomba guhindura, kubera ko ibintu birimo birihuta, biri kwihuta cyane kugira ngo rero tuzafatanye kugira ngo iyi mishinga yacu mito ibashe kuzamuka. Biraza gusaba ko tubwizanya ukuri, kuko nje ntabwo nzaza hano ngo mba motive ibintu bidashoboka, kubera ko twarize nibyo, twize ubukungu. Kuri topic y'uyu munsi hari ibintu ndi buse nkaho mvugaho kubera yuko ni ibintu by'ingenzi. Hari impamvu nakomeje kuvuga yuko niba dushaka kugira aho tugera cyangwa se niba dushaka kugira ibyo duhindura, tugomba gushyira imbaraga cyane mu gufashanya hagati y'amakampani cyangwa se abashoramari bashoye mu mishinga mito kandi iciriritse. Ejo twavuze iki kintu cyo kugerageza kubumva ibyo bakora kugira tunarebe niba tubikeneye bize gukunda. Ariko hari ikintu kimwe, impamvu mubona ntakunda kumva uruhande rwa leta cyane yuko ijya mu bintu bya business, ni impamvu imwe. Nibyo leta ishobora kuba iri mu gice gitanga imirimo, ariko igice bashobora kujya muri statistique mugasanga babereka yuko wenda private sector mu Rwanda ari itanga imirimo myinshi, cyangwa se mu bikorera ariho hava imirimo myinshi iha abantu akazi. Ariko banyarwandakazi, ikibazo cyiza ugomba kwibaza ni kimwe: ese wowe iyo nkuhaye akazi ngewe muri kampani yanjye, wibara nkaho uri stable, cyangwa se ako kazi uba wumva ari stable, cyangwa uba wumva koko watuza ukavuga uti ndaha ndicaye, cyangwa se muba stable muri izi kampani nini mu Rwanda? Kandi kampani nini mu Rwanda usibye ibigo bikeya, ibyinshi harimo cyane ukuboko wenda kwa leta mu bijyanye nako yashoramo imari. Ntabwo turi butinde kwa ko imibare akenshi bibigaragaza. Niba ugiye kureba ugasanga BK umushareholder munini, tugendeye kuri raporo muri Kenya bafungikiye igishami ryayo, byagaragaye yuko umushoramari cyane muri cyangwa se umunyamigabane myinshi muri BK ari leta, nubwo ariyo commercial cyangwa se ariyo banki y'ubucuruzi nini ya mbere mu Rwanda, sibyo? Dushobora no kujya no mu bindi bigo, ibyo ntabwo ari byo tugiye kuganiraho uyu munsi. Nibyo nujya kureba kuri business yawe bazakubwira hari impamvu wenda ushobora gusanga bakoresha barimo barapima niba waritwaye neza cyangwa utaritwaye neza. Akenshi reka dufate izi mpamvu wenda ku kigo cyitwa APRN niyo kijya kireberaho cyane iyo cyakoze ubushakashatsi bwabyo ku mpamvu business zinanirwa mu Rwanda. Hari igihe bavuga ngo hari impamvu zo kubura ibishoro bivuye muri ibi bigo biguriza. Ibi byo ni ibisanzwe, ntabwo ari ikintu turi buze kuganira, izi ni ingingo turazinyura hejuru. Hari igihe bakubwira ngo ni ukuba udafite atarakoze cyangwa se utarapimye neza umushinga ugiye gushoramo neza ngo mbere y'uko ushoramo. Hari no kuba nta cyizere mugirana hagati y'abantu bakorana. Hari no kuba utarakoze ubushakashatsi
cyangwa se buhagije ku isoko ugiye gukoreramo. Hari no kuba wenda habamo mu miyoborere mibi ya kampani, hari no kuba wenda inyigo y'umushinga wawe itujuje wenda ibyangombwa, hari no kuba wenda ngo budafite intumbero, kampani yawe idafite intumbero, hari kuba ngo wenda ngo kumanaginga amafaranga yawe ari ibibazo, hari no kuba witega ibintu byinshi ku isoko, hari no kuba mwarananiwe no gukurikirana neza ibyo mwihaye nk'intego mbere, hari no kuba wenda mufite n'ibibazo by'imiryango wenda bituma ubikuza bya hato na hato, hari no kuba ngo wavanamo akabe karenge vuba, hari no kuba utashakanga ibitekerezo byunganira business yawe ku bantu babizobereyemo, hari no kuba ngo wenda udagira ngo ibitabo utagiye wandika amakuru yerekeranye n'ibyo wakoze, hari no kuba wenda bavuga ngo ntabwo ujya wita cyane ku gishoro cyangwa se ku giciro cyo gukontorora ibintu byawe, hari no kuba udakurikiza ngo utishyura imisoro. Ibi ni ibintu umuntu wiza ajyamo, ni nayo mpamvu abantu bize akenshi bigorana yuko bikorera imishinga. Kubera iki? Ni ibintu byose byiza mu bitabo, yani ni ikintu ngiye ntajya nkunda, ndabyemera pe, bino nanjye iyo ngiye gukora amasuzuma ndabikora, ariko iki ntabwo ari cyo umuntu ukora business uba ushaka kumwumva, kuko dushobora no kuganira bino nkagenda, kuko ni parametre ngenda nikinga ejo nibyo nari ndi kuvuga. Hari abantu babifite bino bintu byose ariko business zabo ziri kwanga, bihita bigaruka ku kintu kimwe. Ni urugero, hari ibintu bitatu nshaka yuko wenda abantu bikorera cyangwa se abantu bafite imishinga muza kwitondera. Mu Rwanda murabizi basaba kuba ufite uburambe mu kazi. Ese uburambe muzajya mubukura hehe mukimara kwiga? Niba abikorera natwe turi gusaba uburambe mu kazi kugira ngo wenda business zacu zidashya, guverinoma nayo igasaba uburambe mu kazi kugira ngo, cyangwa se itanabusaba ugasanga imyanya position ufite ni imyanya utazagira contribution, wenda njye Abdul ninjya kora portfolio yawe nzasanga ari ikintu navuga ngo iki ngiki nicyo wakoze mu gihe wari uriyo. Hari ikintu ngiye numva leta n'ubundi kuba yagendera kuri degree, ibyo wize bachelor degree muri ibi, experience runaka, leta zose ku isi niko zimeze, sibyo? Ariko hari igice ubundi kigomba guha amahirwe abo bantu badafite experience, kandi nabo nuko ni risk, nta kintu na kimwe kitagira risk, kuko leta nk'ubu ngubu nibyo ndi kubabwira, igihugu cya mbere abantu bemera yuko ngo kimeze neza ni iki? Si Amerika? Tuyivugeho se nayo. Kubera iki business zose zagiyemo leta zose buri gihe zose ngo zihora zihomba? Ariko zo ntabwo ari uko zihomba. Impamvu uyu munsi twavuze n'abikorera barahomba, ariko leta yihombye ihomba mu buryo bwayo bitandukanye n'abikorera. Abikorera bo bahora bananirwa. Even n'abantu bazi Silicon Valley se si ahantu twese twemera hari abahanga n'iki? Buri munsi kampani zirahomba, zimwe zigafunga imiryango, ariko zo zihita zisimburwa n'izindi rimwe na rimwe zikora neza, sibyo? Ariko ikibazo yo buri gihe guverinoma inaniwe, yo ntabwo ihindurwa, n'abayobozi bari barimo hari n'igihe batavamo. None se tubivugeho ubu ngubu ko buri gihe iyo raporo y'umugenzuzi w'imari baye, ntabwo muri amafaranga n'urugero yaburiwe n'irengero n'iki? None se bari abayobozi bahita bavaho, habanza gukorwa audit ishobora no kumara amezi 8. Hari kampani ikoze audit y'amezi 8 yaba igikora, cyangwa se ibyo bintu bije igahomba kuri hari amafaranga yabaye, waba ugikora? Niyo mpamvu buri gihe guverinoma buri gihe ihomba mu buryo bwayo. Ntabwo ari ikintu kiri mu Rwanda n'ahantu ku isi yose. Ni nayo mpamvu abantu bose baba bavuga bati ibintu iyo byabaye private y'ibintu byabaye private, hari ikintu rimwe na rimwe twese tuba twizeye kiba kiri bubeho. Buri muntu wese ukora muri ibi bintu byo kwikorera akora ibishoboka byose kugira ngo asevinge ibintu bye, cyangwa se agumye akora neza, akanafata n'umubano we n'abakozi be neza kugira ngo arebe yuko hari icyatera imbere. Ariko hari ikintu kimwe buri gihe mpora mvuga, ubu niba mu Rwanda kumva gukora akazi neza cyangwa se kakandi katuma ufata amariske mu buzima busanzwe ari ukuba ukorera leta, bisobanuye yuko ubu ngubu nta kintu kucyerekana na private sector, imibare ntago ihura, cyangwa se imibare ntago itanga ishusho rusange, kubera yuko twagakwiye kuba tuvuga tuti umuntu niyikorera cyangwa agakorera abikorera, icyo gihe wenda nibura arabavuga ati
kabisa nanjye nshobora gufata riske, ndafata boss nitanga, ariko singiye kubeshya tugira inama abantu business ukabona boss ntacyo atakoze, biriya bintu byose arabifite, abakozi be ntacyo batakoze kugira ngo bibeho, ariko still mukabona arimo arahomba. So bityo rero ikintu kimwe hano nshaka kuvuga, bagabo cyangwa se banyarwanda duhuje igihugu, mutangire mureke gusuzugura abantu ngo nta certificate, ngo nta degree bafite, ngo ntaki. Niba igihugu kije kigavuga ngo cyashyizeho gahunda z'imyuga, ukaba ufite company n'urugero agency ikora ama design y'ameza n'iki, biroroshye cyane, kuko nibyo njya mbwira abantu, iyo ibintu nk'ibi ngibi bije ntago buri gihe abakozi bose baba bari kuri side ya contract. Umuntu wikorera asettinga rules and regulation, nubwo bari mu gihugu ariko niho settinga rule. Ntago washyiraho probation y'amezi 3 uhemba umuntu kandi wowe utari leta ngo ufite funds zifite aho ziva. Ntago uri buza n'umuntu utari bugerageze. Aba bantu mugomba kwiga business management. Business management ni nayo mpamvu mubona OpenAI iza igafata abakozi bo muri Kenya ikabahemba urusenda, ikabakoresha test, bakabaha amasoftware bagatestinga ayo ma AI, nyuma bamara kubashura neza ko badelivering a result, bakahita basinya na contract na agency bahayaringa, aho kugira ngo basinyane nabo. None iyo agency ikagira iki, ikora monitoring, ikajya umunsi ku munsi. Nukubera iki? Ko ni riske bagiye gufata. Abantu bo muri Kenya ntago ari uko ngo bafite amadigri ya AI, no. Hari ukuntu bavuga, tukavuga uti kampani yanjye ndayizi, niba ari urubaho, buri muntu wese ashobora gukora urubaho gutya, ubwo bwoko n'uyu muntu nawe gukora mu mbaho, byanze bikunze hari ubumenyi duhuje ku mbaho. Ukabanza ukamuha urugero akagira icyo akora, yamara kukwemeza yuko icyo kintu yagishobora, ukaba wamuha ibirenzeho. Abikorera nibo ndi kuvuga, abantu mubaha amahirwe. Ubu hari ikibazo, warafunzwe, wenda rimwe na rimwe wagiye muri gereza, wenda bisa nkaho bitinda, wenda ukaza no gushiduka wabaye mwere, ariko ugasanga nta muntu uri buguha akazi. Rimwe na rimwe ugasanga muri gereza hari amashuri yigisha abantu, ariko nusohoka nta muntu ushaka kukwizera cyangwa se nta n'umuntu ushaka kuguha akazi. Rimwe na rimwe usanga wanavuye uri umwere, wenda hari ibyo rugikurikiranwa, ugasanga urubanza rwe rumaze nk'umwaka cyangwa imyaka 2 utasoje, hanyuma ugasanga urasohotse nta n'umuntu ushaka kuguha akazi. Kandi ibintu uwo muntu imishinga mugiye kujyamo ni uw'ibintu biri technical, ni ibintu niba ari imbaho n'uguhonda ugapima ibyiciro gutyo, hanyuma ikintu kigakoreka. Iyo abikorera batangiye kwitwara nk'uko leta itanga akazi, buri gihe niyo mpamvu bidakunda, kubera yuko leta ku isi hose ntago ifite record nziza mu kumanaginga ama business. N'isi ku isi hose niko bimeze. Niyo ushaka imibare wumva wenda yabonana, twakora ikiganiro tukaza tukajya mu mibare detail kuri detail. Wowe uratora ibihugu byawe hanyuma ubinzanire, noneho nanjye nkwereke ni okay, wavuze ikihe gihugu iki, sawa, reka nkwereke ngibi bashoye ibi nibi byungutse ibi nibi. Ariko impamvu leta yo bidakunda cyane yo niyo yahombye, urugendo rwo kugira ngo bakurikirane ibyo bintu ruba ari rurerure. Akenshi amafaranga leta ifite uburyo bwinshi yinjiza amafaranga, irasoresha, leta ishobora gufata inguzanyo ifashe hanze, ariko iyo nanone bafite private sector iri weak cyangwa se ifite intege nke, ibyo nabyo byo ni bibi cyane kurushaho, kubera yuko iyo misoro sivahe leta yakisoresha. Ifite ibyo yikuramo, ariko leta ntabwo yakisoresha. Imishinga yayo nihomba izakora ikizayiprivatiza. Ni nayo mpamvu mwabonye hari Minisiteri u Rwanda rwashyize ishinzwe ibya privatization y'ibintu bya leta, kuko iyo bya leta byananiranye bareba umuntu wumva uri privé, wumva yagira icyo abibyazamo umusaruro. Niyo mpamvu ndi kuvuga ni buri genge mpora kuri side ya private sector, kubera ko iyo byakomeye n'ibikemura. Bityo rero nicyo kintu ntashaka, ndakisabira abagenzi banjye bari mu bikorera, niba hari imirimo mubona irimo skill kurusha ibintu bya administrative, cyangwa se impamvu uvuga administrative ni iki, zana umukozi wa accounting, ibintu byose ari bukore nka evaluation aragendera ku gitabo, aragukorera report nziza yerekana bya bindi mu magambo abandi bahanga muri accounting basoma, ariko ntabwo buri gihe bikemura ikibazo cyawe, kuko ibyo umushakaho ni actionable thing, no kuvuga ngo ni ibintu bigaragara mu bikorwa.
ikosa ryabaye bahombye uburyo bwo kubikemura n'iki bakore system nyine system ikahita ikorwa abantu bakajya bari codinga muri iyo system ibyo kumubwira ngo naho umwereka ngo ngibi ngo interpretation ibitabo twarabisomye nabo turabifite turabikoresha ariko naga ibitabo bibereye hariya kugira ngo tubyandukure uko bimeze ni nayo mpamvu ubu nonaha mubimenye ahantu igihe kiri kujya niyo mpamvu private sector kubera ko zizi yuko zo na leta biratandukanye urumva no kuba warangira ni mu gihe gito niyo mpamvu baba bakeneye ibikorwa niyo mpamvu nubona umwana wize high school wumva ibintu bya cash book neza ugize amahirwe akayiga cyangwa afasha amahugurwa akiga kumanaginga neza bugirira icyizere ahicare ajya akora ibintu biri technique numara gukura ukabona amafaranga uzana uwo muntu wa CPA ajyaza nk'umukonsilita amufashe kubinonosora abyandike mu rurimi abo bo muri leta bakoro dite wumva nibikunda nawe umufashe umacafate training amenye kubikora ajya byandika nkuko wa muntu muri leta byumva ariko ibintu bya degree ibintu byo kurangwa afite degree muri accounting nukubirekera leta kwa ko ni standard za ariko we ni business yanuye setting kuri standard za leta mudakura hamwe standard za leta cyangwa se ibipimo bya leta wowe nuhomba uhita ugafunga undi akaza akabikora urumva ari ndi bikunguka dukuremo iyi mitekerereze yo gukora nkuko leta ikora kandi mudakura hamwe kandi niyo bipfuye bitagenda kimwe na kuko wiyu nakwe ikicwo cy'abikorera niho hani yuhombye haza undi ugusimbura ibyo bintu tubanze tubyumve sibyo ubu ngubu niyo mpamvu mwihangana fata umuntu urebere ku bumenyi afite aze niba ari bishoboka uzana umuntu wize ibi bya CPA aza kosore wa accounting niba ari software ari QuickBook aho kugira ngo ngenzane kuko nge nikomeza aho kugira nzana umuntu nyereka ibipapuro yabaguha mbere ibiki ntago mbi preferring ahubwo ndarira nkavuga ni software zikora muri ibi bintu nizi gutya na gutya na gutya ni nayo mpamvu interview ari ikintu cy'ingenzi yamara kumbwira ko yari kuko nge najya mbanza kumukoresha interview mbere yuko anakora na ekri kubera iki nuko wenda ekri wenda igabanya abantu ariyo mpamvu ariko niba ari abakandida ari 10 ngiye nabanza kubakoresha interview nkababaza ibintu niba babizi bamara kunyereka icyo kintu nge nkazana umuntu wize accounting kugira ngo ngewe ntaza gukora ikosa ry'uko ari abavamo babizi nkaza gusigarana batabizi ko bashoboye gupassing ibibazo nateguye hanyuma nkazana wa muntu wize accounting cyangwa se ufite iyo CPA cyangwa se iyo professional course nkamubwira nti ikintu cyonyine uri bumfashe urandebera aba bantu niba izi system ibi bintu koko bambwiye hano ariko bikorwa ni kubakoresha mu buryo bwa validation nibambwira ko bikorwa uwo muntu nkaba namuhayarinze ngomba gusimama ku makosa ye kugira ngo nkamufasha gutera imbere nibwo nabo mu pro cyangwa akagira experience ntacyo bitwaye nashaka muri leta nashaka agiye gukorera oni ariko mubanze mu muhamahirwe kuko private sector ni tudaha amahirwe aba bantu bafite ama certificate aba bantu bafite talent aba bantu bafite ubumenyi leta ntago yazanga ibabone from nowhere leta buri gihe ifite standard zayo na ahantu wize no buryo wizemo environment cyangwa se abantu biganye nabo leta ibyo nibyo biri kureba ni nayo mpamvu byo abenshi mu bahanga muri economy bo bavuga yuko byo biba byajemo politike cyane ku buryo bigorana no kubona neza ikintu kwako leta ishobora no gufata ikagira ukuntu ibigenza ariko mu by'ukuri ntago waburi gihe wakizeza leta cyane kubera yuko ikintu nakubwira hari igihe usanga leta kubera impamvu za politike n'umuyobozi yahaye kuyobora ikintu atari umuntu bizobereyemo sibyo ibyo ni ibintu bisanzwe hari n'igihe usanga nta innovation bagira kubera yuko ikintu kizwi ku isi hose guverinema iyo yicaye nka guverinema biragoye yuko yakinnovating kuko innovation ntagiza ku muntu umwe ahubwo iza kuri team yegeranye ifite imitekerereze itandukanye rero muri leta kenshi hari igihe biba biri following cyangwa se biri gukurikirane order z'ibintu akenshi rero iyo biva ku ma order hari igihe uri hejuru ashobora kwanga icyo gitekerezo mugasanga biragoranye ariko iyo wikorera hari ukundi kuntu ubonamo ibintu bityo mureke duhe amahirwe aba bana b'abahanga ariko batagize amahirwe yo kugira impapuro n'aba bantu b'abahanga
ariko kubera ibibazo wenda byabaye bakisanga bagiye muri gereza, niba ibyabajyanye muri gereza bitabangamira akazi kawe mu buryo bwa hafi cyangwa se mu buryo bw'igihe kirekire, we wirinda kumuha kontra ukabanza ukamuha icyo bita test cyangwa se ikizamini cyo kwizerwa. Muha ibintu abikore nk'uko agomba kubikora, mujye mukorana mu buryo buri short term. Ntabwo ufite itegeko rikubwira yuko ugomba guha indemnities uwo muntu, kuko nawe arabizerega. Niba leta kugira ibiguhe hari ibintu baba bapasinze nyinshi, iyo insurance ushobora kuziha umuntu, ushobora kubaha déplacement, we ukajya umugumisha muri, hari uburyo tubikora ni consultance abantu bishyura, ariko ukamuhemba bijyanye no kuba utasabwa, bitari ku rugero rwa bya bindasabwa kuba hari uwundi muntu agomba kuripotinga. Bityo rero hari ibintu bitatu, tureke gusuzugura umuntu ngo kubera ko nta degree afite, cyane cyane mu gihe aje gusaba akazi mu bigo by'abikorera. Niba mutestinze skills ze mukabona ari sawa, mwagira amahirwe akaba yarakoze amahugurwa ahantu hazwi akabasha kubona iyo certificate, nta karusho. Ariko yaba ari umuntu waza akaguprovinga on spot, kuko imyanya yose ntabwo ikeneye amadigri, yabikwereka ukamuha amahirwe. Kuko ibi bintu turi gukora innovation ntabwo ari umuntu wize uyigira, innovation iva ku bahinzi. Buriya uzagenda uriho abantu baba abahanga mu guhinga ikawa, ni abantu bamaze igihe babikora bagerageza, nimugoroba batekereza ikintu, washyiramo imborera, ese wafata amatotoro, wafata ibingibi, yanagahora akina nabyo gutyo akagera akabona ikintu gituma ikawa ze zigaragara neza. Abantu bagiye mu byaro, hari abantu ngenda ukabona afite igitoki iyo kivuye mu murima we, abantu bose bahita bamenya yuko ari we wagihinze. Ibi nibyo bintu dukeneye. Naho nimukomeza kuzana umuntu wize degree, twize Harvard, twize Stanford, twize Massachusetts, twize University of California, twize Tsinghua, twize muri Université de Montpellier, cyangwa se twize ngo muri Université de Paris, ibyo ngibyo nibikomeza gutyo, nimushaye muzana zivuge n'izigiturukiya Antalya University, ibyo ntago bizagira ikintu bitumarira, kuko innovation ireba cyane umuntu yagira amahirwe akagera kuri environment bimufashamo, ibintu birakunda. Ubuhanga mu gukora imeza biva mu kuba uhuru yikora igihe kirekire, ugenda ugira utwo uhinduraho kugira ngo unoze neza ibyo abantu bifuza. Nagira nsoreze kuri iki kintu, mureke gusuzugura abantu ngo kuko nta degree bafite, mu testing ubwo bumenyi bafite, nimusanga buri bubyara inyungu murabigira. Ikindi cya nyuma, ibintu bibiri nashaka kuvugaho, mureke kwizera leta yuko business zabo arizo zizaba, no kuvuga ngo gukorera leta ariyo izabafasha kuzanzamura private sector cyangwa se abikorera. Ubwacu nitwe tugomba kumva agahinda kacu kwako, si duhomba kimwe na leta. Ciao, shalom, naho ubutaha.